ntongiye kugusuhuza inshuti muvande imwe dukomeje kwigana igitabo cy'inama ku mirire n'ibyo kurya tugeze kuri paje ya mirongo irindwi na kabiri turi ku cyigisho cya gatatu kivuga ngo ivugurura mu by'ubuzima n'ubutumwa bwa malayika wa gatatu tugeze kuri paje ya mirongo irindwi na kabiri nkuko bamaze kubikubwira aho tugeze ku ngingo ivuga ngo ubufasha butuma dushishoza tukamenya ukuri ubufasha butuma dushishoza tukamenya ukuri ubujiji ntibushobora muri iki gihe kuba urwitwazo rwo kugomera amategeko twabonye umucyo uhagije ku buryo nta n'umwe ukwiriye kuba mu bujiji kuko imana ikomeye ubwayo ariyo mwigisha abantu bose bafite inshingano yera imbere y'imana yo kwerekana ukuri kuzuye n'imibereho nyakuri imana yabahaye binyuze mu ivugurura mu by'ubuzima yagennye ko ingingo ikomeye y'ivugura mu by'ubuzima igomba kugibwaho impaka maze rubanda rugakangukira kuyiga bihagije kuko bitashobokera abagabo n'abagore bitewe n'ingeso zabo z'ubunyacyaha no kwica imibiri yabo hamwe no kwangiza ubwonko bwabo kubasha gushishoza bakamenya ukuri gutunganye ariko gushobora kubagira intungane bakabonezwa bakaba abantu biyubashye kandi bakwiranye n'umuryango w'abamarayika bijuru mu bwami bwikuzo kwezwa cyangwa guhanwa intumwa pawuro itera umwete itorera igira iti nuko bene data ndabinginga kubwo bw’imbabazi z'imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo ibitambubizima byera bishimwa n'imana ariko kuyikorera kwanyu ugukwiriye aba roma igice cya cumi na kabiri umurongo wa mbere bityo rero abantu babasha kuboneza imibiri yabo yahindanyijwe n’imigenzereze n'imigenzerezamibi y'ibyaha igihe banduye ntibashobora kuramya imana mu buryo bukwiriye kandi ntibashobora kuba mu ijoro niba umuntu yishimira umucyo imana yatanganya imbabazi zayo wivugurura mu by'ubuzima azabasha kwezwa n'ukuri maze aba akwiriye ubugingo buhoraho ariko natita kuri uwo mucyo maze akarangwa no kugira imibereho igomera amategeko y'ibyaremwe cyangwa se amategeko y'ubuzima agomba kuzabona igihano tugeze ku ngingo ivuga ngo ishusho y'umurimo wa elia na Yohana iyi ngingo muyiteho ni ku kagingo ka mirongo icyenda n'umunani uhoraho yakomeje guhamagarira abantu be kwita ku bugorozi mu by'ubuzima mu gihe cy'imyaka myinshi uyu ni umwe mu migabane ikomeye igomba kuranga umurimo wo guteguriza abantu gusanganira umwana w'umuntu akoreshejwe na mwuka n'ubushobozi umuhanuzi nuze yari afite johana mubatiza yakomeje umurimo wo gutegura inzira y’uhoraho kugira ngo agarure abantu ku bwenge no kugukiranuka yari ahagarariye abazaba bariho muri iyi minsi yimperuka abimana yashinze kugeza ku bantu kuri kwera bagategura inzira yo kugaruka kwa kirisito Yohana yari umugorozi marike gaburiyeri aturutse mu ijoro yahaye ababyeyi bombi ba yohana amabwiriza yerekeranye n’ivugurura mu by’ubuzima. yababwiye ko umuhungu wabo adakwiriye kuzanywa vino cyangwa igisindisha kandi ko azuzuzwa mwuka muziranenge kuva kivuka amena icyaduha natwe tukuzuzwa mwuka muziranenge yohana yitandukanyije n'inshuti ndetse n'ibinezeza byo muri ubu buzima imyambarire yoroheje yari igizwe n'ikanzu iboshye mu ruhu rw'ubwoya bw'ingamiya yari igishinja ku myambarire y'abatambyi b'abayahudi bambaraga iby'imirimbo igamije gukabya no kwiyerekana imirire ye yari igizwe gusa n'ibimera n'isanane hamwe n'ubuki bw'ubuhura yari igishinja ku mirire yuzuye umururumba n'ubusambo bw'inda nini bwari gikwira ahantu hose muri icyo gihe umuhanozi maraki aravuga ati dore nzaba umuhanuzi umuhanoze umunsi ukomeye w’Uwiteka kandi uteye ubwoba utaragera uwo ni we uzasanganya imitima y'abana ntiyabase maraki gatatu makumyabiri na gatatu na makumyabiri na kane aha ngaha umuhanozi agaragaza ubwoko bw'umurimo ugomba gukorwa abagomba gutegura inzira igiye kugaruka kwa kirisito bagereranywa n'umukiriya hano nk'uko yohana yaje arangwa na mwuka wari muri remureri ategura inzira yo kuza kwa mbere kwa yesu kirisito ingingo ikomeye cyane y'ivugurura cyangwa se ubugorozi mu by'imirire igomba kwigishwa ikagibwaho impaka maze intekerezo z'abantu zigakorwaho kwirinda muri byose bigomba kuba isanga n'ingoyi n'ubutumwa gukura gukura abantu b'imana mu bigirwamana byabo mu mururumba ubusambo n'inda nini no kwaya mu myambarire ndetse n'ibindi bintu imana rero idushoboze kugendera mu mucyo tugifite umucyo utatwiriraho tukiri mu nzira mugire umunsi mwiza imana ibarinde